Ijambo ry'Imana rivuga iki, Bibiliya ivuga iki? What does the Bible say, what does the word of God say? Ku buhereza bw'umugore. About woman ministry. Iyo mvuze ubuhereza bw'umugore ndashaka kuvuga gukorera Imana kw'abagore cyangwa gukorera Imana ku gitsina gore ubwo n'abakobwa barimo. So here we are talking about serving God for the whole gender, female gender, even girls and young girls are concerned here. Iki rero ni ikintu giteye deba nyinshi cyane mu bera b'Imana mu bakristo. There has been so many debates among the Christian people. Ndagira mbabwire hari abantu bazi ko umugore atemerewe kuyobora abantu par exemple mu bintu by'Imana. So there are so many people convinced that women should not be in leadership, especially when it comes to ministry. Babyemera cyane bakabigirira n'ibyanditswe. And they are so much convinced about this and they have so many scriptures going into this direction. Akaba ariko babyemera. And this is how they see it. Murabizi rero umuntu abaho uko yemera. So you know you live according to what you believe in. Burya ibyo wemera ntibigaragarira ko bivuga gusa. So what you believe in, it's not just about talking about it. Bizagaragarira mu nyifato. It can be also seen in your attitude. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. That is what the Bible says. Ibyo wemera ushobora kuvuga verse nyinshi ukaziborokora mu mutwe. So what you believe in, you can have so many verses that you ukabuzizi mu mutwe. Memorized. Ukazivuga udasoma. You can recite them without reading them. Ariko mu bukristo cyangwa mu myizerere ikigaragara nicyo ugaragaza ukugaragaza nibyo byemera bihamya ibyo wemera cyangwa utemera. But beliefs is not about what you say but what you show, how you live, your attitude outside. Niyo mpamvu igihe cyose mbonere kubibabwira ubumenyi bwinshi bw'ibintu by'Imana sibwo bivuga ubukristo bw'umuntu. That's why I want to emphasize on this that a lot of knowledge is not what shows how someone has evolved in his Christianity. Ndetse Bibiliya iravuga ngo ubwenge la connaissance enfle ubwenge burabyimbisha kumenya kwiringira kuzi ibintu kubizi nibura bisobanukiwe bazana nibuti nibi ndabizi bavuga nibuti nibi nabizi la connaissance enfle kumenya gusa bidashoka ngo bijye mu mwuka biba ubuzima ntacyo bimaze bitera kwibona. So knowledge will bring pride in you. If you don't allow knowledge to sink in and transform you, it's just going to bring only pride in your life. So rero iyo tuvuga ngo ubuhereza bw'abadamu. So when you talk about woman ministry, ubundi bisobanuke ko atari jyewe wakabaye mbyigishaho. So maybe I shouldn't be the right person to talk about this now. Niyo mpamvu mbateguje ku cyumweru muzaze muri benshi. So that's why I'm inviting you the coming Sunday to come, many of you. Hari umukozi w'Imana uteguwe rwose kuzaza kuvuga kuri iyi topic. A servant of God has been preparing himself to come and talk about this. Azabivuga ku gihe cya Bible study. He's going to talk about this during the Bible study. Ni umukozi w'Imana nzi yananditse igitabo. He's a servant of God I know who has even written a book. Kuko yabaga muri congregation itabyemera. He used to be in a fellowship with people who did not believe into this. Akora teze kuri ministeri z'abagore y'abagore. So he wrote a thesis about a woman ministry. Hanyuma yandika ku bagore. So he talked about uko Imana ibimuhishurira akurikije Bibiliya. Depending on how God revealed it to him. So rero njye uyu munsi ndavuga duke cyane. So today I'm just going to talk about a few things. Mbategurira. As I prepare you. Ariko ibyiza nuko byazavugwa n'umugabo. But it's better this said by a man. Ufite uburambe mu murimo w'Imana. With experience into ministry. Wize Bibiliya. Who has studied the Bible. Wakoze umurimo w'Imana. Who has served God. Igihe kinini cyane. For a long time. Noneho akabasha kubituganirira. And is going to talk about this. Kuko uyu ni umwanya nahisemo ngo tumenye rwose tumenye ibintu byinshi biba bivugwa hanze aha tubyimenyere natwe tube capable yo kubisobanura dukurikije Bibiliya. So this is a time I chose for us to know, to be able to explain so many things which are being spoken about outside here, but we talk about them according to Bible's perspective. Nkuko mwabibonye rero turavugaho utuntu duke. So if you saw it, we are just going to talk about a few things starting from the tureba ahantu abagore bakoze. We are going to see places where women have been into ministry. Ngaho nibatuzanira abacamanza kane. So they are bringing for us Judges chapter 4. Gatatu. Verse 3. Kane. 4. Ariko nasabye ko banshyiraho na gatanu.
But I asked also five. Murakoze. Thank you. We'll read in Jesus' name. Abisirayeli batakambira Uwiteka kuko Yabini yari afite amagare y'ibyuma magana urwenda. Nuko amara imyaka 20 yose agirira Abisirayeli nabi cyane. Icyo gihe umucamanza w'Abisirayeli yari Debora umuhanuzi kazi mukarapidote. Yaratuye munsi y'igiti cy'umukindo wa Debora hagati y'Irama ni Beteri mu gihugu cy'imisozi miremire ya Efraimu. Bose bajyaga bamusanga ngo abacire imanza. Amen. Amen. We read, and the children of Israel cried out to the Lord, for Jabin had 900 chariots of iron, and for 20 years he had harshly oppressed the children of Israel. Now Deborah, a prophetess, the wife of Lapidoth, was judging Israel at that time, and she would sit under the palm tree of Deborah between Ramah and Bethel in the mountains of Ephraim, and the children of Israel came up to her for judgment. Amen. Amen. Reka dusome n'abacamanza kabiri biruzuzanya 16 kugera kuri 19. We are going to continue with Judges chapter 2 verse 16 to 19. Maze Uwiteka ahagurutsa abacamanza babakiza amaboko y'ababanyagaga ariko banga kumvira abacamanza babo ahubwo bararikira izindi mana bakazipfukamira bakayoba vuba bavuye mu ngeso basekuruza bagendanaga bumvira amategeko y'Uwiteka ariko bo ntibabigenjeje batyo ariko uko Uwiteka yabahaga abacamanza yagumanaga n'umucamanza wese ndasubiramo uko Uwiteka yabahaga umucamanza yagumanaga n'umucamanza wese wabaguriho akabakiza amaboko y'ababisha babo mu gihe cy'uwo mucamanza cyose kuko Uwiteka iyo yumvaga iminiho yabo bayitewe n'ababarenganya babahata yabagiriraga impuhwe Imana ishimwe cyane. We read from verse 16. Nevertheless, the Lord raised up judges who delivered them out of the hand of those who plundered them. Yet they would not listen to their judges, but they played the harlot with other gods and bowed down to them. They turned quickly from the way in which their fathers walked. In obeying the commandments of the Lord, they did not do so. And when the Lord raised up judges for them, the Lord was with the judge and delivered them out. We emphasize on the Lord was with them, was with the judge and delivered them out of the hand of their enemies all the days of the judge, for the Lord was moved to pity by their groaning because of those who oppressed them and harassed them. Amen. Amen. Icyo wizemo niki? So what have you retained into this? Buriya Israel kuvivuye muri Egiputa ikagira Kanani. Ever since Israel left Egypt and went to Canaan, bayobowe muri Kanani bahinjijwe nande na Yosua nyuma ya Mose. They were led and introduced into Canaan by Joshua after Moses. Imana nyuma ya Yosua ubuyobozi yashyizeho nubwo abacamanza. God after Joshua the leadership he established was of the judges. Nifuza ko nk'umuntu uriho wiga Bibiliya unota iki kintu. I wish that someone who is studying the Bible that you note this, you put an emphasis on this. Kumenya Bibiliya ni ngombwa cyane. Knowing the Bible is very critical. Ubuyobozi bwahawe abacamanza icyo gihe. Leadership was given to judges. Buriya iyo tuvuga ibintu by'ubuyobozi. So when you talk about leadership in the house of the Lord. Buriya hari ubuyobozi bushyirwaho n'abantu. There is leadership which is established by people. Hari abayobozi bishyizeho. There are leadership who have leaders who have established themselves. Hari n'abayobozi bashyizweho n'Imana. Some others have been established by God. Ikintu gikuru nk'umukristo ugomba kumenya. The most important thing as a Christian. Kuki nkurura ikintu kitwa abacamanza? Why am I bringing out this? Kuki mbere yo kuvuga ubuyobozi bw'umugore mbanje kugukururira ubuyobozi
Why, before talking about woman leadership, are talking about the judge's leadership? It's because as a child of God, as a reader of the Bible, so it's a pity to see someone just standing and say, what is it when a woman stands and starts talking to you? You should have your own things that are able to explain this. Either you agree or you do not. A Christian must have reasons that motivate his beliefs. That's why I want all these things which are being spoken about outside to be clear. We should not talk about it as information. We have to know it according to the Bible. So the leadership of that time, we've read it in Judges chapter 2. God established judges, they would lead and they would come to their rescue. And God has added this thing. Anytime a judge was doing his job, the Lord God was with him. Hallelujah. Amen. Does it mean that these judges were sent? No. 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 Suko barabera. They were not. Suko bari bitangaza. They were not outstanding. Me iriso trouve ko ubuyobozi bwari bwahawa abacamanza kandi batorwaga uhiteka bireba. But this is what God had decided to give it to judges, and God was watching over this. Nuko vuga Israel icyo gihe. At that time, Israel, it was all about following what the judge was talking about. The judge had been entrusted the leadership. He was entrusted leadership at that time. That's what God had decided. That's what God wanted. Remember this. Do you remember the last judge who ever lived in the Bible? Who remember? They chased him away. Samuel. They say they don't want him. Samuel. Remember this again. I wrote it down so that you can read it in 1 Samuel. Chapter 8, verse 7. The last judge who ever lived is Samuel. Samuel, while leading Israel. So people of Israel, they said, your sons are not going according to the ways of the Lord. Now we've decided, just step out, step down, and then we are going to seek for a king. When we bring these scriptures together, what does it teach you? If God is angry at that time of Samuel, God was saddened by the fact that they didn't refuse Samuel, but they refused the leadership of God. So, Samuel didn't even know what it was about. He went to cry to God, and God just told him not to cry. Because they told him, God told him, it's not about you. It's like telling him, so you crying, are you the one who established yourself? So when I established this judge system, did you advise me? It's not you. But behind this, they are opposing themselves. They are opposing me. They no longer want me to lead them through this system of judges. So now, if you've got this right, learn quickly and know clearly. At any time when you've been put in a position and you know this is God who established you, let God fight. Would you clap for him? Yeah.
haba mu ishuri whether it is in a school haba ku kazi or at work tuve muri leadership ndashaka kugira ngo emphasizing iki kintu igihe cyose uri mu mwanya imana yagushyizemo even if you put aside leadership anytime you are in a position when God has established you kora ibitunganye do what is right no dakora ibitunganye na urahanwa if you don't do you are going to be punished ariko burya nukuvuga ngo urwanya iryo shuri wicaye mu urwanya uwo mwanya wicaye mu burya ararwanya imana atabizi however it means that anyone opposing the position in which you've been established is opposing God without knowing it vuga ngo amen say amen turi abantu bakomeye we are really people important into God's eyes ni byiza kumenya bibiliya it's very important to know the bible tuve kuri samweli tuve kubacamanza now we are living outside of the judges now we are going to talk about tubonye rero ko turi uyu muntu witwa Deborah yageze so we are going we see that Deborah's time came bibiliya tubwiye ngo icyo gihe abayisiraeli bayoborwaga n'umucamanza kazi witwaga Deborah by that time the bible says that Israel was led by a judge called Deborah Iyo dusoma kugiye cya Debora when we read that about Debora nta hantu namwe tubona imana yigeze ivuga ngo reka mbabwire rero ngo abayacamanza bose nabahaye barabagabo sinza aho imugora turumbutse there is no single place where you see where God saying all the judges prior to Debora were men I don't know where this woman is coming from ntabwo imana nukuvuga yarabiretse bikomeza bityo turu ya Debora iragera imana yemera ko Debora nawe nkaba mucamanza nawe abo mucamanza so everything continued as normal and judges were coming out after others until the time of Deborah also came and it was just normal. Biratangaje bene data. So this is something amazing. Cyongeraho kintangaza hari ahantu. An additional thing that amazes me. Muziko Deborah batwongereraho yuko yari umuhanuzi kazi. Do you know that they add upon being a judge Deborah was a prophetess. Hirya yuko yacaga imanza yatangaga ubujyanama gacimanza mu Israel. Yari numuhanuzi nokuvuga ngo yari umuntu wumvijwe ry'Imana uvugana n'Imana akavuga ibintu Imana imubwiye ni mubyibaze hejuru yabyo bakatwongeraho yari umucamanza yari umuhanuzi kazi ariko hejuru y'ibyo bakanadushyiraho ngo rega yari n'umugore wa rapidote nako nakazi she was not only a judge upon that she was also a prophetess which means that she heard the word of God and she would tell what God was saying but not only that she was also a wife to lapidote which is also a ministry hari ikintu nshaka kugira ngo mbwire abagore barahanga n'abakobwa there's something I want to tell to women and girls here muzicare mwibaze impamvu bashyize mu rapidote sits and and think about the reason why Lapidoth is talked about. Nukuvuga ngo na Deborah ubwe yarashinzwe kumenya ko mbere yo kuba umuhanuzi kazi no kuba umucamanza kazi ari mu Karapidoth. So Deborah herself knew that before being a judge and a prophetess she is also a wife to Lapidoth. Aho niho ruzingiye. So that is a very critical thing. Aho niho ruzingiye ministry y'umugore. Aho niho is where the ministry of woman is standing. Aho niho harimo byinshi. There is a lot into that. Kujya kuba umuhanuzi kazi, being a prophetess. Kujya kuba umucamanza, being a judge. Kujya kuba whatever mu matitre yose y'Imana. Add what you want and the titles of God that can give you. Umurimo wa mbere wo mu rugo wapfuye. If your first calling is not done properly umuhamagaro wa mbere utitaweho the first calling if it, you do not take care of it abagore haleluya women haleluya nimwihangane just raise your hands just nzi neza yuko mbabwiye ijambo rizabaherekeza mu buzima imyaka yanyu yose just know that I'm telling you a word which is going to go with you all your days on this imana ni nyabwenge God is wise. Imana yashyizeho gahunda. He has put a program. Burya iyo utumviye gahunda y'Imana nushaka ujye wowe uvuga uti ndi kasinze by'ubwanjye. If you don't follow the ways God has established, just know you've cursed yourself. Ibintu by'Imana birasobanutse. The ways of the Lord are biba mu buryo. They are in a certain way. Bifite umurongo. They have a way they follow. Vuga ngo amen. Amen. Urumva rero icyo singitindaho kirasobanutse. So we are not dwelling on that. I think it's clear. Ariko nanone mbatumye kujya gusoma inkuru za Deborah. Now I'm sending you to go read the stories of Deborah. Ujye gusoma explore za Deborah. All the amazing things she did. Bene data. Deborah n'umugore n'uyu munsi uvugwa. Deborah is a woman who is talked about even today. Deborah n'uyu munsi aracyavugwa mu bagore. Deborah is even today being talked about among women. Mu bagore Deborah aravugwa na Yayeli abagore bakoze icyo gihe Deborah and Jael are being talked about kuko
umwuka w'Imana wabakoreyemo niwo wakoreraga no mu bandi bose. Because the spirit of God that ministered through them also ministered through all other judges. Reka mbabwire n'akandi kantu nanone Deborah tumuveho tujye mu bacamanza nanone. I'm going to add something. Let's leave out Deborah and we'll go back again to judges. Ariko muze gusoma murebe umwuka w'Imana mu mucamanza kazi umuhanuzi kazi Deborah mukarabidot murebe ibintu yakoze mu birebe birabaha kumenya neza ngo ese Imana ishobora gukorera mu mugore. But it's your assignment to go and see the amazing things that the Spirit of God has done through Deborah, the wife to Lapidoth. It will give you to know, can God minister through a woman? Abacamanza, Judges chapter 13, kabiri cumi na kane, just 2 to 14. Reka mpasome, mwumve indi nkuru y'umugore wa Manoa. We are going to talk about the wife of Manoa. Nuko hari umugabo w'Isora wo mu muryango w'Abadani witwaga Manoa, umugore we yari ingumba itigeze kubyara. Marayika w'Uwiteka yiyereka uwo mugore aramubwira ati dore uri ingumba ntiwigeze kubyara, ariko uzasama inda ubyara umwana w'umuhungu. Nuko ndakwinginze wirinde kunywa vino cyangwa igisindisha kandi ntukarye ikintu cyose gihumanye, kuko uzasama inda ukabyara umuhungu kandi ntihazagire umwogosha, kuko uwo mwana azaba umunaziri ahereye akiva mu nda ya nyina, kandi ni uzatangira gukiza Abisirayeli amaboko y'Abafilisitiya. Uwo mugore ahera ko araza abwira umugabo we ati umuntu w'Imana yaje aho ndi, kandi mu maso he hasaga n'ahamarayika w'Imana hateye ubwoba, ariko sinamubajije aho yaturutse nawe ntiyambwiye izina rye. Ariko arambwira ati dore uzasama inda ubyara umuhungu, kandi ati uhereye none ntukanywe vino cyangwa igisindisha, ntukarye ikintu cyose gihumanya, kuko uwo mwana azaba umunaziri ahereye akiva mu nda ya nyina ukageza aho azapfira. Nuko Manoa yinginga Uwiteka ati nyagasani ndakwinginze ngo uwo muntu w'Imana wadutumyeho yongera ariko yongera agaruke muri twe atwigishe uko tuzagenza uwo mwana uzavuka. Nuko Imana yemerera Manoa, marayika w'Imana agaruka kuri uwo mugore kurinde. Marayika w'Imana aragaruka kurinde ku mugore aho yari yicaye mu murima, ariko Manoa umugabo we ntiyari, ntabwo yari ahari. Nuko umugore ahuta yiruka ajya kubwira umugabo we ati wa mugabo wazaga ejo bundi yongeye kunyiyereka. Manoa arahaguruka akurikira umugore we asanga uwo mugabo aramubaza ati mbese ni wowe wavuganaga n'uyu mugore? Nawe ati ni jyewe. Manoa ati ibyo wavuze nibisohora mbese azaba ari muntu ki cyangwa azakora iki? Marayika Uwiteka abwira Manoa ati ibyo nabwiye uyu mugore byose abyirinde. Ndasubiramo, marayika aravuga ati nta bindi bishya we nkubwira, ibyo nabwiye uyu mugore ubyumve mubikore abyirinde. 14 ntakarye ikintu cyose kivuye ku muzabibu, ntakanywe vino cyangwa igisindisha, habe no kurya ikintu cyose gihumanya, nuko yitondere ibyo namubwiye byose. Aba abongereza mutubabarire, reka tuvuga aha hantu kugira ngo nubahirize igihe cy'uyu munsi. Verse ya nyuma yiraza kuyivuga gusa nta kindi. Yesu ashimwe. Aha hantu Manoa ni papa wa Samsoni. So Manoa is the father to Samson. Papa wa Samsoni muramuzi. Samsoni ni umuntu wakoze cyane umurimo w'Imana kugeza igihe Delila amukoreye ibintu bibi. So you know very well the story of Samson who served God until sinshaka kwinjira mu bikorwa bya Samsoni n'ukuntu yanesheje Abafilisitiya no gupfa kwe yarakirwanya Abafilisitiya. So we are not going to follow the path of Samson and everything. Ariko kuko yari umuntu uzakomera. But because he was someone important into history. Uryo muntu uzakora ibintu bikomeye by'Imana. So anyone who is going to do something important. Hari amagambo akomeye amuvugwaho. There are some important words which are spoken about him. Murabizi ko twavuze ku mihamagaro tugasanga abantu Imana ibamenya kuva bakiri mu nda ya nyina. So you remember you talked about calling and then we realize that God knows people. Samson rero kuva agiye gusamwa marayika w'Uwiteka, iyo bavugaga marayika w'Uwiteka mu isezerano rya kera babaga bavuga Imana ubwayo. So in the Old Testament whenever they talk about the angel of God they talk about God himself. Ajya asanga uriya mugore
uzatwita nyine uzikorera nyine uwo muhamagara. The angel of God went to this woman who was going to bear the, to have Samson. Nkuko Maria nawe yasanzwe akabwirwa ibya Yesu. The same way Mary was found and then was told about Jesus. Ngo aho ngaho icyo wumva wumve abantu bagiye gutwita umuhamagaro. So I just want you to I want to emphasize on people who are bearing a calling. Abwira umugore ati dore uri ingumba. I told the woman you are barren. Now urabiza uri ingumba. You know you are barren. Ariko ugiye gusama. But you are going to have a child. Ariko ntumwe kukubwira amabwiriza azajyana n'umwana ugiye kuzavuka. But I'm giving you instructions for this child that you are going to have. Amubwira ukuntu uwo mwana azaba umuntu werejwe Imana mu magambo yanjye. This child is going to follow the ways of God. Nta kumwogosha. You are not is not going to have nyina bujijwe no kunywa igisindisha agitwita umwana. The mother does not even have to drink wine. Ayo ni amabwiriza ajyanye n'umusezerano rya kera. These were instructions not even in the Old Testament. Ayo nayo ubwo ayo ni isomo afite icyo avuga. They are on themselves, they are just an instruction. Arangije kumubwira. And after this, reka mbivuge gutya, kumuha instructions zijyanye n'uwo muntu ugiye kuzaza. After giving her clear instructions about this child that was going to come. Amaze kumuha instructions zijyanye n'ibyo agiye gutwita n'ibyo azabyara. All these instructions that she's going to have about this child. Bibiliya itweretse neza ngo umugabo ntiyari ahari. The Bible has clearly shown that the father was absent. Nta nubwo itubwiye ngo umugabo ntiyari ahari kuko yakoze amakosa cyangwa yabaye gusa Bibiliya ivuze ko umugabo atari ahari. It does not even say that it was a problem that the father was not available. There it's just that he was absent, he was not there. So the one who was told this is the woman. Ugomba guterura ibyijuru ryavuze akabibwira undi ninde umugore agiye kubimenyesha umugabo. So it's the woman the responsibility to go and tell to the man. Ndashaka kubabwira iki kintu. I won't tell you this. Birashoboka cyane ko Imana ishobora kubwira umugore ntibwire umugabo. It's very possible that God talks to the woman, to the wife, and does not tell to the husband. No, ku kintu gikomeye nk'iki. And about such an important. No, umugore ni wagombaga kujya kubwira umugabo ati uziko marayika w'Uwiteka yaje akambwira ibi. The wife had to go to tell to the husband, you know, the angel of God came and told me this and this. Uziko bari usoma Bibiliya wavuga ngo ni inkuru ngo ninde wabwiye undi ninde wabanje ninde ukabica amazi ukabirekeraho. If you read the Bible just passing by, you can just think who told this, who said this, you can just ariko ndiho ndashaka kuvuga umwuka w'Imana mu bagore. But I want to talk about the Holy Spirit among women. Noneho now abwiye umugabo atambo. When this was told to the husband, the husband did not even oppose ariko yisabiye Imana. But he on his side went to talk to God. Ariko mwahaye samasi. Oh, can you clap for Jesus? Ntabwo ndiho mpresha ariko iryo jambo rirakomeye. But this is very important. Burya niyo umuntu yakubwira ngo Imana yavuze. Even if someone tells you God has said something. Umuntu nanakubwira ngo narahamagawe Imana yavuze ibi. Even if someone tells you I've been called and God said this. Aho kubyemera cyangwa kubipinga wewe wakwibarije Imana. Instead of agreeing or opposing, go and ask God yourself. Ndasubiramo. I want to repeat this. Umuntu nakubwira ngo Imana iravuga gutya. If someone says God is Imana irashaka iki? God is looking. Cyangwa umuntu akazayiruka akakubwira ati Imana yampamagaye yambwiye amagambo. Aho kugira ngo ubyemere vuba cyangwa ubihakane nawe ufite Imana fukama uyibaze. So instead of opposing what he's saying or agreeing in a hurry, you just have to kneel down and ask God what Manoah has God said. Manoah was a man Manoah of God. Ntabwo yahakanye ibyo umugore amubwira ko yagiye kubaza Imana. Manoah did not oppose what the wife had said. But he went to ask God. Wabwiye umugore wakongeye ukagaruka nanjye ukabimbwira. Oh Lord, what you told to my wife, can you come back and tell me? Ninga yavuze ati ndifuza gufasha umugore wanjye ariko bimbwire nanjye bisobanure. It's like I want to support my wife, but I want this to be clear. Can you clap for Jesus for buzuzanya? Husbands and women who are complimenting Amen. Each other. Aragenda abaza Uwiteka. And he went and asked the Lord. Ikintangaza ni igisubizo cy'Uwiteka. Now the amazing thing is the answer of God. Uwiteka yubaha uwo yabwiye. God respects the one who he has told. Uwiteka yubaha abibwira. God will respect the one who he hari n'igihe Uwiteka azicecekera ati byemere cyangwa ubyange. Sometimes he's just going to keep silent and then say accept Uwiteka aramubwira aramwikiriza aramwemerera arangije asubirayo koko. So God told him yes and then he went back.
Ariko witeka byari bimunaniye ko yongera gasubira yo Manowa hari. So was it difficult for God to reproduce this when Manoah was there? Kugeza ubwo umugore agiye kubwirwa kabiri umugabo adahari. Until the woman can be told these things twice when the Kandi father is not available. Bivuge mpari. Now the husband has prayed, talk about these things when I'm present. Umugore aramubwira ati ngwino ariko ngwino ubyiyumvire. The woman, the wife was saying, come and hear. Ngwino yaje ngwino byumve. Come, he has come and hear what he's saying. Noneho baraza. And they came. Inkuru mwazumvise. They drew near. And then and what happened? Mwumvise gatatu icyo marayika w'Uwiteka yabwiye Manowa. You've heard three times what the angel of God told Manoah. Yahamije ibyo yabwiye umugore. He confirmed what he mbere yuko wabwirwa. Before you are told. Ndashaka kukubwira ngo uko nabibwiye uyu mugore niko muzabikora. I want to tell you the way I told it to your wife is how you are going to do it. Izo ni zongero nabashije kubakururira muri Bibiliya mu isezerano rya kera. These are a few examples I brought for you from the Old Testament. Kandi nibyanditswe nange byagiye binyubaka. And these are scriptures that have edified me. Imana ivugisha uwishaka. God talks to whoever Imani he wants. Ishaka. He goes through the ways he Imani wants. Imana no kuvugira mu kanwa k'abana. He can even use children. Imani ishobora gutuma abana bakuru bagacanganyikirwa. He can send children and grown-up people are going Umwuka to be w'Imana si umugabo cyangwa ngo abigitsina gore. The spirit of God does not have a gender. Umwuka w'Imana ni umwuka w'Imana. Just the spirit of God. Icyangombwa uwo yagezeho wese. The most important thing to whoever has come akamu to assignment yariyo yose. And given him an assignment whichever. He should do it the way God has told him. And should respect it the way God has given to him. After that, all other battles which are outside about women leadership and men. After women, you are going to talk about children. So it will require us adult people to go ask God, Lord, are you the one who is talking through this child? We are going to end with Galatians in the New Testament. Mwese muri abana b'Imana mubiheshejwe no kwizera Kristo Yesu. Kuko mwese abakijijwe ababatijwe muri Kristo muba mwambaye Kristo. None rero ubwo iyo bimeze bityo ntihakiriho umuyuda, ntihakiriho umugiriki, ntihakiriho imbata, nta umudendezo, nta mugabo cyangwa umugore, kuko mwese muri umwe muri Kristo Yesu mera Yesu amashyi. Amen. Conclusion rero imbere y'Imana twese twacungujwe amaraso amwe. So as we conclude in God's eyes we've been redeemed by the same blood. Twese turabana b'Imana. We are all children of God. Twese twabatirijwe muri Kristo. We've been baptized in Christ. Twese twiyambuye umuntu wa kera twambaye Kristo umwe. All of us are wearing one Christ. Muhaguruke dusenge Imana. Stand and we are going to pray to God. Yesa duhana umugisha uyu munsi. May God bless all of us together. Mbere yuko dusenga nongere mbibutse icyo navuze ntangira ku batari bahari. Before we pray I want to talk about this for those who are not yet there. Nasanze nababwiye ko ubundi topic y'abagore mu buhereza atari jyewe wakabaye nyivuga. So we started by me saying that normally this topic about women leadership and ministry should not be the one talking about it. Ni ikintu cyakabaye kivugwa n'umugabo. It would be good to have a man talking about this. Zagira ireme kurushaho. To have more weight. Niyo mpamvu ku cyumweru gitaha mbararitse. That's why I'm inviting you next Sunday. Hari umukozi w'Imana uzaduha iki gipande cya Bible study. There's a servant of God who is going to give us this part of Bible study. Ni umuntu wakoze igitabo ku buhereza bw'umugore. He has written a book about women leadership. Kandi yabaga mu muryango utemera ko abagore bahinduka n'abapastori. Yet he belonged before to an organization did not. Ntazaza kutubwira ku gitabo. He's not going to talk about this book. Ako azaza n'ingingo zishobora kuvuga icyo Bibiliya ivuga pana w'icyavuga iki ijambo ry'Imana rivuga ku buhereza bw'abagore. But we'll go through different arguments about what the Bible says about women's ministry. Ndabinginga kubera ko izo ziba ari deba zishyuha hano hanze ndabinginga muzaza. Cyane cyane ko mushumbwa n'umugore ariko. I plead you to come because
These are very hot topics outside, and especially because you are being led by a woman, you should understand this. So that when we go through this, you agree or not. So this is critical that we know it. Not because you want to support a man or someone. Just because for you to live into something you are convinced about and know what is going on. Because people maybe might not come here because there is a woman who is leading. They may love me and love each other. Come and visit me like Nicodemus. And they do not hide it to me. They tell me, you know what, up to now I have a problem with a church who is being led by a woman. So we can talk about it in privacy. Not come in public and talk about this. But this is not bad. Because in this life there are so many things that people will agree on. The most important thing, it's you. What do you agree with? What does the Bible tell you? We are going to pray. Mwami Imana yacu, mu izina rya Yesu turi imbere yawe tugushimira. Mwami, muri iyi minsi turiho turatera intambwe hamwe nawe ku bibazo byinshi mu itoro rya Kristo muri komunote y'abizera. Bibaye ibibazo, bibaye ibintu abantu batavugaho rumwe. Bamwe baranabifite mu mitima ntibabyemere. Mwami, izo za inceste, za homosexualité, za divorce. Mwami, ese nzashakwa nande? Mwami, tugeze muri ministeri y'umugore. Ibyo bintu byose biba mu mitima y'abantu, mwami wanjye, kenshi ugasanga ntibashobora kwatura ngo babivuge, ariko ugasanga ntibafite ukuri, ntibazi n'icyo uvuga. Mana, ndagushimira ko watuyoboye kubivugaho kugira ngo abera bawe bagende basobanukiye ko ibivugwa atari abantu bafanatiza ibintu cyangwa bari muri ibintu bimeze nka parti politique, ariko mwami turebe, mwami muri lumière y'ijambo ryawe tumenye icyo wabivuzeho, turebe icyo wabikozeho, turebe icyo wanga, turebe n'icyo wemera. Ushimwe uhabwe icyubahiro, komeza umucyo wawe utuvire, komeza mwami udushoboze mu bintu utwoherezamo, mu bintu dukora. Ndasabira bera bawe, nanjye nisabira, dukize kuba kazuyazi. Mwami, swati dushyuhe, swati dukonje, ariko mwami twe kujya tuba hagati tutazi icyo turiho. Urakoze mwami, urakoze kudukiza muri ibi byose, imihango, udukiza imigenzo, udukiza imico twakuriyemo, udukiza mwami ibyo bintu, mwami amategeko n'imihango ibihugu byacu byubatseho. Mwami, uyu munsi tugeze ku mugore, mwami ibyinshi dusanze hari igihe abantu babihagararaho, mwami bitewe n'imikurire, mwami imirererwe, mwami culture y'igihugu, uko abakera batekereje. Ibyo byose rero mwami tuzi ko iyo tugeze mwami mu ijambo ryawe, tukaba mu maraso yawe, mwami utubwiye ko nta muyuda, nta mugiriki, nta mbata, nta umudendezo, nta mugabo, nta mugore, Kristo n'umwe, mwami muri bose. Ushimwe uhabwe icyubahiro, komeza utwagure mu kumenya, komeza utwagure mwami mu gusobanukirwa. Icyubahiro n'ikuzo bikomeze ibi byawe mu izina rya Yesu. Amen. Yesu aduhane umugisha.